Kuzagira ikirenge mu cyanyu kara ufite ubwanwa bwashyizemo metero. Mtoto wa Nzambe ndafanini. Amafaranga nimugoroba twasabuje tuvuye mu kabari ari Brown niwe yafite ndayafite urakoze iki? Umva nyine weho duheho twebwe acha nibambi bile sibipenda muko narisikia noro nyine mumereze muduhe 100 tugura amayinite tugurisha wa mutatu utagiye cha yatake mwana ako yaje abasiri Babiloni ntazi byadanje ahubwo ndarifite nyine ndarifite ariko tugiye kubanza ngenda banza kumuvugisha babanza kumuvugisha se ndabanza ngenda banza oya ni njuri bubanza noneho umva se yewe muri noneho nyine urebe umva ndekera muri gupfiki gupfiki ko mbona musanga bari ntacyo nabonaga muri umusanga bari gufatana abandi bayobozi ntacyo ako ari amashumi turi gukina ariko se nabonaga oya ahubwo nimugire ute akimpa nsubiza no oya ahubwo mugire mureke kugwana si byiza nk'abantu bangana namwe ahubwo mwembwe mufata igiceri mugende mukigura akantu mushobora kugabana nimumara kukagura mukagabana nta kibazo nta ibintu byo kurwana mubireke sibyo? Okay murakoze cyane murakoze bayobozi murakoze okay murakoze akumva man rero mureke mbabwire Siracana se ana ko tujyana ari no kwishima ese ubundi mwi minsi ufite duherukana cya gihe hajya hari kwa kangahe duherukana ugiye kureba icyaha byagenze bite mani turamaniga yawe tubwire byagenze bite uzifara ariko hariya kuntu ameze yakwirukanse warakutereka mushikiwe ko ntabushaka azamwirongore uzivuga ngo azamurongore basi ibyo ntabwo binumvikana mani ibyo ntabwo byumvikana ntabwo byumvikana cyane none se wahise uva mu izo karitsiye z'iyo hirya no hino cyane navuyeyo ubu ngubu ndi hano mu mujyi nyine navuye mu cyaro navuye Petit frere wawe twarahuye mani ari kumbwira ngo yabaga mu izi karitsiye mani ari hehe ko namubuze no kuri phone ari hehe nyine yabaga we nyine yarambwiye ngo agiye kuzagenda nyine nk'umuntu twari tuziranye kujya he nyine yabaga mu izi karitsiye mbere y'uko haza urumva duhuye duhura kuko ibintu nyine byo umuntu aba atateganyije ndi kurota buri ariko uyu ngo ari mubi yampaye namba ze ariko nyine yambujije kuziguhereza ntazo naguhereza noso petit frère mwahuriye twahuriye mu izi karitsiye hano gutya hano hirya gutya hari ahantu hari akabari twaragiye dufata yavuze ukiburiye we nyine yarambwiye ngo agiye kuva no mu izi karitsiye agenda nyine we ngo ari kwihigira life kugira ngo nawe nyine arebe ko yaba uwo muniga wari ukwiruka nkaho ngo ntatere mushikiwe uwo muniga wari ukwiruka nkaho Jeremy ngo batamufata. Poa. Uko sawa? Siku nyingi kabisa. Kabisa siku nyingi. Mbona uonekane sana? Si mie huyu kabisa. Uko na busy na nini? Mie huyu kabisa. Ulishakosekana. Kosekana wapi sasa? Si ni mie hapa. Hapana. Wapi na leo hii nilifika kwenu nikakosa. Sinzi kumbura. Nanjye narayobewe kabisa. Oya, nje ndahari. Ahubwo mvase. Tugire tuzamukane hari haruguru. Wenda tunaganire gakeya tube tunatembera. Tuganira kubiki se? Tube dutembera, tunaganira nari. Kuko Esha hashize iminsi myinshi mwana. Hari akantu tugiye kuganiriraho. Nawe urabizi uri inshuti yanjye mwana, ntabwo kashobora kubura aho kutugere hariya tuganire gake. Tugende. Okay. Abo mu rugo se baraho barakomeye. Baraho mwana. Shaka dukomboranye. Bado. Mustafa. Mustafa. Utamusonera. Komera mwana. Yego. Komera. Amasho. Amashonga amakuru se. Inka yanjye. Musore. None se abagabo bari barabuze. Murakomeranye karaho. Komera. Yo. Amasho. Masho mwana. Umeze ute? Turaho. Komera. Turaho. Mukomere cyane. Ariko rero mureke babwire. Nubwo ari urukumbuzi ibi byose bitumye tubikora. Ariko abayobozi batubonye baturahira baturabira. Kubera iki? Ibihe turimo murabebewe mwa. Nuko shira. Ahubwo tuzamuke turi kwitara wanjye tuganire mu nzu kuko banatubonye tutashizemo metero. Ni ibibazo nta gapfukamunwa. Ibintu biri aha ngaha. Hey, batwica. None se kuri kwihuta genda kugira ngo mu nzu yanjye wanjye umugore wanjye ntawe uri hari y'abana gusa nabo dushobora kutabasangayo. Tuzamuke wenda tuve tunaganira. Genda gakeya. Kwese musene. Bajyane mu rugo pe nta n'agacuma kariyo ko namwe murabizi ko ibitoki byanjye byarangiritse. Byararwaye neza byose amasaka. Amasaka se shaka kutagira umugore ngo anafashe no kuyahuruza ngo si ibibazo. Ibibazo mfite muri uriya rugo. Umugore se yagiye, Dore mba nivamo jewe nkajya mu nka, nkava mu nka nkajya mu murima. Reka nkubwire. Ubundi mu Rwanda bavuga ngo hanyurwa umutima naho inda ni igisambo. Ibyo twaganira byose bitugeze ku mutima nta kibazo, naho inda yo. Ubwo mbese muri make tutagira icyo dusanga mu rugo nta kibazo. Nta kibazo na gito. Nta kibazo. Mutazamvugira abandi bagabo. Dore twahanye inka wa mugabo we. Yego mwanya wa. Twahanye inka nta kibazo tugenda. Tugenda leta itadusanga. Kugira umugore mu bibundi byose birapfa. Umugore aragenda n'urugirwa rurapfa rurakika. Muzongo abajura baraguteye. Ni karibu wanjye, ni karibu. Be mwabagabo mwe mwahora niki dore ukuntu imbuga isigaye isa neza. None se urabana bahaba. None ntuzi ko abanange bose ari abahungu ye ntabakangaye ngo bakore bakira mu kazi ubwo byose biba byapfuye. Ariko musore umva nkubwire. Abahungu ntabwo umuhungu yafata raclette ngo akorope. Gukoropa se n'ikibazo ko mbyikorera. Wajya ubashira kuri ordre bagakoropa. Ndabikora. Ni karibu wanjye, ni karibu mu nzu wanjye. Ega musonera. Tuganirire mu nzu, tuganirire mu nzu. Mbega umugabo warenganye. Ni ukuri pe. Ubu nani wajya mu gikoni? Musonera arenganye we. Bereke avuga. Nanjye numiwe. Ni ukwifata ku munwa, ni ukwifata ku munwa. Nawe uri muri kiriya bwenge abagabo. Bajya bavuga ko mirongo ine naho ngarahanduka. Yewe dawe. Cyangwa ndumiwe. Uri ku munda y'ubuko murabizi neza ko mperuka no mu kabari. Ariko umugore wanjye aragenda, ninde utashye nijoro, ninde wasinze, ninde wagize ute? Bigatuma ibintu bibabaza. Buriya na n'ubu babwira ngo umugore wanjye yarananiye mu byumve. Umugore wanjye yarananiye ataha. Ntabwo maze mu gahunda zose zimeze. Noneho reka nkubwire njye n'ejo bundi naje kugusura mu rugo. Abana barakubwiye. Njye naje kugusura mu rugo nsanga abana. Ariko ntabwo wigeze ugera muri uru rugo. Ntabwo wigeze ugera muri uru rugo. Ahubwo wowe wagiye kunsura ku mugore muto. Wagiye kunsura ku mugore muto niyo mpamvu byose byari. Nuwa hano sinawe nuko. Umugore muto? Umugore muto rwose ni umuntu tubanye neza. Mbese namushakiye igihe rwose. Ahubwo n'aba bana bose njya mbona nzabikora nkabajyana ku mugore mutoya narangiza inzu yose mubona uku nguku imeze iyi yose ayiteza cyane umurango ushaka gushakira abakiriya. Oya kanyagwawe ngo abana ngo bajyane kwande nkabajyana ku mugore muto nzi ko atabana. Uramenye. Ndamenye ndabizi nyine niyo mpamvu nanjye ndi kubivuga. Umva nkubwire inama itarakabwa. Inama isubiza izindi zose. Inama itarakabwa icara. Kandi icara. Sibone ndicara. Unajyana abana kwa nyina wabo. Bari abana bagiye kwicwa n'inzara. Akuna. Bagiye kwumva. Akuna. Umugore wanjye akunda abana ndabizi abana. Sawa mwandika nze ndi kwihuta. Buriya hari ibyo kabisa umusaza. Aho ntari ubwo nawe wimukiye hano hari igihe tuyadukubitana cyane. Tugera kwihangana. Kwihangana bro. Shaho aho kwisi nuko bimera mwana. Musore mwabagabo kumbe n'umugore wawe ari mwiza. Ana ariwe ugomba gutambukana pe n'ahantu hose. Ushobora uko biri kose. Ushobora uko biri kose. Ubwiza bwe buri inyuma gusa naho ku mutima ni iki kuko wagira ni bya bishyimbo bajya batanga. Kuyambara bigezweho. Umugore mwiza rega n'umugore wambaye neza agaragaza umugabo mwiza. Ntako ntagira ngo mubere umugabo mwiza ariko umugore yaranze arananira neza neza. Zirara zishya koko. Ahubwo mureke babwire mwa bagabo mwe. Murabona turaganire kandi nta nuko mutagize pe muramfashije cyane mugire inama. Muje mumfasha munansure buri munsi ariko murabona ko abana bagiye ku ishuri. Ntabwo nabagaraganye. Ubu ni wowe ujya mu ziko ugahutera. Ndakubwiye ngo ngiye gupupera umutwe uze none n'amaso aratukuye. Ajya abigishirira neza ukagira ngo ni igikaramo y'umushizi. Ushobora guhaza si ibirahira. Pfa kubiteka amagare no kubyoza bijya binanira igihe nogeje nkumva birantesheje umutwe. Namwe mbona warananutse. Ntugishire uturase ku mubiri. Njyewe? Akuna. Naho agacupa se. Agacupa nyine niyo nibye nkabana nkababona ari muri weekend ndagasoma. Umva nkubwire. Hano nari mfite hano magana angahe? Twagenda hariya tugafata akantu tukakareba kuntu ndakakunyaga. Iyo yari inama yari ariko muzamuka ku gacupa mugafate nanjye ngiye gufatisha imbabura ndabasizeho ibijumba nangwa ibirayi icyo ndibona hafi nicyo dutekeho kugira abana banjye baticwa n'inzara mugabo we. Dore n'amasaha arageze yo kuva ku ishuri. Abana banjye nanakwica ugapfa ahubwo umwana wanjye yicwe n'inzara nakwica ugapfa ariko reka mbe hano nkubwiye ngo uramenye utazabajyana kwa nyina wabo uramenye barekere hano. Ndabitekerezaho. Reka tugende rero. Reka tugende. Twaganiriye neza kandi wakoze kukwakira mu rugo rwawe. Katsigara ntunganye ko ntacyo turi kumwe. Mwakoze cyane. Sawa sawa. Ariko namenye inkundo ngo nutezera buri mwanya akira. Sawa sawa. Ariko twahagiye wa mugabo we. Abandi bagabo babayeho neza. Naho nyine nigegera kwirirwa ariko ntacyo. Reka ntekere abana banjye ubundi birangiye. Kwambara inkweto, ipantaro. Yenda gasike ndaje mbe yamaze. Akosum, basi man, mesa utancira ishati. Ile shati acha nikwambie, Nzambe aliniuziaka hiyo bie. Ariko babantampi ubimese gute man? Kamera ko se man uzugutisha amasenda. Mvagire pabaze. Nibyo buri gihe cyose iyo muri kumwe mumva mwarabushwa. Yewe ga dore izuba. Kose ndajya he noneho? Bariya batipe barava he? Urabizi ngiye kureba ahantu abandangiyeho wanzabaye kuko niwe gusa wonzi tu wavuye mu mashambi wacu niwe nzi unamenyereye umugi ato azanamenyeza. Ubundi we mama ukabona ameze gute? Nsigaye mbona yifata nabi ataha igicuku mubona n'abagabo icyaha yose naye sinzi ko nsigaye. Mbese ashaka kuzagira ikirenge mu cyanyoko? Oya pe sinaba nka mama kuko amaze gukabya. Nasi ibi bintu koko umva nkubwire reba ukuntu asigaye yigira ariko njye mbaye nkiyamye. Ntukazigire nka mukuru wawe. Oya pe. Dore mukuru wawe mba nsunikana n'uduhungu mu rugo niba batetse n'uturyo dukeya turaje turadusangiye. Ara ntago ari Alferina. Menye ko muzaba yahashye. Ibintu se Muri abana bamusonerara none iki? None iki? Urugo mbwira nabi se. Nyine turabana bamusonera kandi turi kuganira. Mwaba muri kuganira? Siko wagera ni mu kirya. Utubonyemo inzara? Do. Ahubwo rero abangaba ni bandi bajya bagenda bareba itabareba do. Harya bakwitana. Intuze zaje nitwa Fari. Nitwa Rinda. Mbese ibyo numvise iwanyu nibyo ra? Ubwo nyine wumvisha ibitakure bandaritse amatwi. Oya nyumvira ko bimeze. Wumvishe ngo papa ntakibana na mama wawe nibyo? Nanjye nigeze kubyumva ariko tubwire neza. Dore mvuye hano hepfo. Aha hepfo inzega. Mpuye na mama wawe afashe ikirikeri kingana ngo yasinze yabaye ibyatsi. Ikirikeri yasinze yabaye ibyatsi ari hamwe na wa mugabo bita Mustafa. Bandi w'uruda rugeza. Urabeshura ni inshuti ya papa. Ni inshuti ya so? Ni inshuti ya papa uriya no mu rugajyaza. Bari kumwera. Twarazanye uriya mugabo atwihishemo. Twarazanye tuza gusura papa wanyu. Nawe wasanga yamugiraga inama. Atubwira ibibazo byamubaye. Burya umunyago atwihishemo. Niba papa yarabimubwiye bivuze ko nawe yari yagiye gufata mama kumugira inama. Reka bose basinze bari kubatera imigeri. Nese ugiye kuganira iyo ugiye kwirukana amademoni ntuhagarara nkayo. Nawe buriya ahagaze nkayo. Reka nyumva amabwire. Papa wanyu ararengana. Mumbabarire mumufashe. Bya bintu burya birakomeye. Nafataga kari blague none birakomeye. Birakomeye. Kari hariya hirya niho yibereye. Gusa mugende mumubere abana beza. Sawa. Tuzongera rero tubonane. Ntaribi. Hano nabo nzapanga undi mubare nzandi kumenya ubwenge. Niko sha. Yewe Fari. Yewe. Igira hino ubwenge sha ndahano. Ndahano nkwereke n'ubundi. Reza. Akira. Ndakeka murangije kurya. Viye twarangije. Mwashoje? Ngo pe nukuri. Nta kibazo. Noneho simbuka. Hariya hepfo mu rugo yanjye hariya ku rugo rutoya. Nusanga umugore muto yariyo umwero n'umuvugisha. Ubwira abana ngo nibaze hano ndabakeneye. Hanjye se ngo ndabakeneye. Rwose. Kukiba biciriye kukiba amasegonda 3. Yego. Ari akarengane pe. Viye. Ngaba nabazanye. Twaje pe. Ariko icyo mukunda muhungu wanjye nkunda kudatinda. Rwose pe. Muri papa. Ndi intore. Makuru. Ngo mwana. Amera komye. Ute sha. Funga hariya. Jya vuba. Funga. Umva hamagara abashiki bawe bicara hano tuganire. Uzuzane n'agatebe nicare. Nzane n'abandi w'icyomanzi. Bose bahamagare nshaka kubabwira nka so. Abana bakunaniye papa. Shaka kubona nasa shaka bivugwa. Ewe, ariko mwari mukomeye. Rero mwabana muze mwe. Ariko buriya nkaho usigaye bate? Ko ariyo banavuga nawe ugiye kwigana nyoko. Ngaka gatebe. Zana agatebe nicare shaka. Ngaka rwose pe. Ose papa. Kibazo kiri wa muhungu we ngo urugo rubi wa mwana we. Ntugashake nkuko nashatse. Mureke babwire rero mwabana. Mwagize amahirwe mubiranye kumwe. Bafasha nabi. Dore ubundi ngiye usiganirwa ntekera abana bagiye ku ishuri. Ese ibyo numvishe bya rugo. Ndakubwiza ukuri. Umugore yarananiye neza. Ahubwo iyo ngira amahirwe. Sinkora ibyiza gusa. Ngakora n'ibyiza kurushaho. Ibyo byari kutunyura byibuze. Byari kubanyura se mwari kuvuga he? Se papa. Nshimye ko kuvuga mama arakunaniye. Ko yakunaniye ari umwuka nkaba mbona umaze gutuma umutwe yuwe noneho tuzamushyira. Ngaho mba n'uburyo avuga mbese nta singoyo nawe wamwibyariye. Umva rero nkubwira wa mwana. Ndakubwira nawe gukora ibyiza kurushaho urambwira ibyo byari kubabera byiza. Ariko ntimwari kuboneka. Muri biriya haranditse ngo gushaka umugore ni byiza kutamushaka bikaba byiza kurushaho. Rwose uri kwicuza impamvu watubyaye none. Ntabwo nicuza impamvu wabyaye ahubwo nicuje nyina w'aba bana. None se njyewe ndumva rero uwananiranye yajya mu buhaniro. Ntabwo nabishobora. Naramuhannye ntako ntagize namuteje rubanda biranga namuteza n'umuryango w'ibiranga. Ahubwo umva ukuntu gahunda imeze igitumye bakora. Ntabwo tukunaniye uzakunaniye. Uko abanye niyahure. Nusugura uko nazagukuraho iki koko. Wakwihanganye ukigana uyu murumuna wawe ko aribyo byambera byiza. N'uyu musaza akajya kugira inama akakubwira ukuntu hanze habimeze. Viye ntako ntagenje rwose pe. Fula. Araba bro. Dore igisaza fresh. Amakuru. Meze bite man? Amakuru. Makuru man. Meze bite se man? Ngo biracamo rero. Wanzambe. Umuntu se niwe. Shamano uyu musani twariganye noneho. Nubundi mfite urwuri hariya hepfo mfite n'inka murabizi. Twagura n'ikibanza ahandi tukubakamo n'indi nzu ariko. None se ko abagore babonanye mubyeyi Baragoranye. Baragoranye, bageze mu rugo bagafatwa nabi, tuzabikemura? Ese ko hariho umukuru muri urwo rugo, nubwo uyu ari mukuru wawe, ntacyo byaba bitwaye ugiye ubafata neza nawe ukabarwanaho. Oya, njyewe nzabarwanaho. Kandi ntabwo ndakeka muri bakuru niyo mukaso yabafata nabi mwajya mumbwira mukanyicaza mukanyicaza. Ariko papa, icyo ntari kwemera ni kimwe, iyi nzu uko twayigurisha. Tuyireke. Tuyireke tuzayikodeshe. Ejo ntabwo ejo bundi nyoko yaza akayiburana mugasanga arayegukanye akayijyana. Azayiburana asaba umutungo wavanye iwabo. Nimushigikire ko byose bizashoboka. Azaye kuzana n'inkwano wamutanzeho. Oya. Njye yamaze kuntera umujinya mu kanya hano, mbibwira inshuro izi babimbwira. Bakubwiye iki? Wa mugabo umwe w'igikara ufite ubwanwa bwashyizemo metero, uramubona? Kare waba se? Manza ari uwo nguwo, sinzi nayo yitwa. Umweru cyane ari kumwe na uriya mugore w'inshuti yanjye ni. Arambwiye n'ikigabo gisigaye kiba kiri kumwe na mama. Mustafa. Na wa wundi. Mustafa na kare wabo. Ubanza uwo nguwo niba ari kare wabo simbizi papa. Arambwiye ngabonanye mama na Mustafa. Akanakomera. Nzanye hano shaje. Kiroroshye tu. Iki se kandi ma? Nyine numva nshaka nyine shaje ko tubana hano wenda. Njyajya nyine gukodesha dufatanye nyine tubane. Ngiye kuvana mu cyaro. Kuvanya mu cyaro bikuzanye hano. Mwana Nzambe ndaje nkwereke. Ko babiri man. No Prince uyu. Ewe data no. Cyakoze ubonye inshuti. Maze umujyi nuwe. Uzi icyo bise uyu niwe kibamba ariko se hari amakavero ubwo bari bavugana nawe ndaje sibyo ndaje reka nze ngere hano imbere nyine ndaje. Harya mani. Sibyo se abaho? Yego papa. Ugiye? Aba ni abasanimani Brown na Prince nyine baraje bakubyira. Sibyo ako nabo mani ntaje. Tugiye ko tumuganiriza neza. None ushaka uze tugufashe kuri akabaga gatoya sibyo? Hari umuntu arimo udukoresho twawe se? Bani turahari tu. Ntarebe nyine. Tunicare hariya mate twicarire hariya mate. Kabisa yanjye ni mwiri. Kwa Jamil. Naho ngaho duhuriye. Arakumira da. Birashoboka se? Uramugore none muri iki gitondo? Muri iki gitondo ne navuze. Aya masaha tuvugana. Ni impamvu da. Ntabwo saa moya. Basi mwabana mwe. Umujinya ngira ntaho ko turakora kwita umuntu. Bigenze. Papa. Musitafu. Si inshuti yawe? Namutema rwose. Ejo bundi ngira ngo nzamwubahe nguko nubapfa. Fata inkoni, fata umuhoro. Bigenze. None bari urukurira mama. Papa, ibi bintu ntabwo nyine kubyumva. Ariko shaka no kuba ari kubabeshera. Mureke babwire bamwe abana. Mureke babwire. Ndabarahiye babwije ukuri. Ako kabari ngiye kukabariza neza. Nsanga ari kwa Gicengeri, nsanga ari kwa Nsabimana, ndakuramo umwuka. Oya. None sabwirwa n'iki ko makuru bahaye fararaye ukuri? Papa, upfa kutamwica gusa nyine nubwo yaturanira cyari mama. Murabizi ko kwa Gicengeri bafite ibyumba byinshi nabo kwa Nsabimana. Ngiye kugenda mpengereza ninsanga. Ikorera amakuru ariko ntugende. Ngenda barahiye ninsanga ariko biri. Ndicara mu cyumba cyo hepfo numva amagambo bari kuvugana. Sanza ariko biri. Ngiye kumura mushinga. Papa. Oya papa wice. Oya. Wice fari. Ndababwiye ngo nonaha rero. Ubu tuvugana. Musigare mu mirimo murabona kuntu imbuga isigaye se. Kare wagakobwa fata umukubuzo gira vuba. Papa ntabwo agikubura do yarambwiye ngo gufata umukubuzo. Aho agafata umukubuzo papa. Umwanzuro wo kugurisha inzu urahagaze. Ibyo turabiganira mvuye kureba nyina. Ntacyo gerayo murebe, gerayo murebe. Mufasha abandi bana mwinjire mu byihute. Rwose twinjize intebe tubafashe ntabwo. Mugire bwangu. Zana iyo ntebe sha, zana iyo ntebe tubafashe. Hano se mwana Jeremy wo kwande. Kwande. Nyine tu ni hirya mu cyaro. Prince cyane tumubaze neza man, cyane tumubaze neza. Hirya mu cyaro nta suku ugira. Ve wawe ntaho ba. Nyine ariyo bamwita Gaterura. Gaterura twamuteye man. Nawe icyo gihe ukubaza ukora ibiki koko? Nyewe wapi mwana man, wowe tubwire amazina neza man. Wowe utubwire neza. Ubundi amafaranga witwaje, amafaranga witwaje tuyemba twarabona n'akantu. Wa mugano umuntu akaba yicaye ku kantu ariko umwe ariko babiri man. Si byose? Man gira vuba utubwire mwana. Si amafaranga man. Ko babiri se? Gira vuba. Ira baga igenda izana Prince. Nta kintu kirimo se. Mva mubwire ratukwe. Amafaranga man. Ese ubwo urabona umuntu uvuye mu cyaro nta kantu wabuzana mu cyaro mani. Siko biri. Sasa mani unakora amazi menshi mani atana hata hafi mwa Kenya mani. We. We. Abandi mwaraye. N'abandi Prince niwe bikoze. Weho mwana. Prince niwe bikoze. Umva ni wewe ntacyo wabwira. Prince niwe bikoze. Niwe wari umufashe mu josi. Njye mukubise man. Nese ubwo niwe wari umufashe mu josi. Prince goma murekere man murekere man. Murekere man umuntu wandi darapfuye. Warasanga turukaye mu cyari inzara man. Aratasaga nabyo aturukaye mu cyari inzara. Akaba Man, urone si wanzambariye man baziranye. Wanzambariye man. Wanzambariye man. Uyu wabandi dore yaragiye. Uyu muntu. Man darapfuye man. Kone basigira umuntu muzima bigenze bite? Ntabwo tubizi. Akose man mwajya mureka ibyo bintu. Yo bro. Yapfuye man. Mama kena muzala mama tunakufa. Tunakufa. Man. We Prince. Ninde umwishe. N'uyu mujabo bibanjishe man amubikoze man. Turapfuye. Mtoto wa Nzambe ndafa nini?